Murakaza neza kuri channel yigisha amategeko y'umuhanda, uyu munsi tugiye gukora ibibazo n'ibisubizo bijyanye n'ibyapa, twiga uburyo ikizamini gikorwa kuri mudasobwa gikorwamo ndetse n'icyo ku rupapuro, byose ni uko biba biteguye. Uyu munsi rero tugiye kwihugura ku byapa, dusa nkaho dukora ibibazo n'ibisubizo. Niba utarakanda subscribe kuri iryo jambo ry'umutuku, kandaho kande na like hanyuma dukomezanye. Reka dutangire, ukurikije ibyo ubona hasi ni iyihe nama waha umuyobozi w'ikinyabiziga cy'umweru? Ntibyemewe kunyuranaho, kurikiza ibyerekanwa n'ibyapa, kurikiza ibimenyetso byo mu muhanda, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe icyo ubona cy'ukuri ni ikihe muri ibyo nk'umuntu uri gukora ibibazo n'ibisubizo? Ndagusubiriramo ikibazo, ukurikije ibyo ubona hasi ni iyihe nama waha umuyobozi w'ikinyabiziga cy'umweru? Igisubizo ni kurikiza ibimenyetso byo mu muhanda. Twakomeje ku gikurikiyeho, iki cyapa gisobanuye iki? Kuyobya umuhanda. Kuyobya umuhanda se? Cyerekana icyerekezo banyuramo iyo inzira yahindutse bitewe n'imirimo se? Cyangwa A na B ni ibisubizo by'ukuri, cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Ubwo nawe turi gukorana ibibazo, urareba igisubizo, urebe icyo ari cyo. Wabonye ari ikihe? Igisubizo cy'ukuri hano, iki cyapa handitseho deviyasiyo cyangwa deviation, kuyobya umuhanda, ni ukuyobya umuhanda. Kandi nanone cyerekana icyerekezo banyuramo iyo inzira yahindutse bitewe n'imirimo. Ubwo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Twakomeje ku gikurikiyeho, iki cyapa gisobanuye iki? Birabujijwe kuvuza amahoni se? Nta na rimwe byemewe kuvuza amahoni se? Cyangwa ni iherezo ryo kuvuza amahoni? Cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Tekereza umbwire igisubizo cyawe mbere y'uko nkwereka iki cya nyacyo. Igisubizo ni birabujijwe kuvuza amahoni. Igisubizo ni birabujijwe kuvuza amahoni. Twakomeje ku gikurikiyeho, ahari hejuru cyane y'ubuso bumurika amatara ndangambere na ndanganyuma, ntihashobora kuba aharenze metero 1 na santimetero 90 hejuru y'ubutaka. Iyo ikinyabiziga kidapakiye ku byerekeye utugarurarumuri, ubwo buhagarike ntibushobora kurenga metero 1 na santimetero 50, metero 1 na santimetero 90, metero 2 na santimetero 10, metero 1 na santimetero 20. Igisubizo urabona ari ikihe? Tekereza igisubizo cyawe. Igisubizo ni metero 1 na santimetero 20. Ni D. Twakomeje. Igihe yanyerera ese? Nshobora gufata kuri feri? Oya. Yego, ndifashe. Nta gisubizo kirimo. Wowe urumva igisubizo ari ikihe? Ese igihe hanyerera nshobora gufata kuri feri? Tekereza neza wumve igisubizo. Oya. Iki cyapa gisobanuye iki? Kwinjira mu mudugudu. Kwinjira mu mujyi werekana icyapa ntibyemewe. Iherezo ry'umudugudu werekanwa n'icyapa. Nta gisubizo kirimo. Igisubizo cyawe wewe ni ikihe? Kwinjira mu mudugudu. Kwinjira mu mujyi werekana icyapa ntibyemewe. Iherezo ry'umudugudu werekanwa n'icyapa. Nta gisubizo kirimo. Igisubizo urabona ari ikihe wowe? Iherezo ry'umudugudu werekanwa n'icyapa. Iki cyapa gisobanuye iki? Iherezo ry'umuvuduko muke ntarengwa. Ikimenyetso cy'umuvuduko ntarengwa. Ntiwemerewe kurenza kilometero 30 mu isaha. B na C ni ibisubizo by'ukuri. Iherezo ry'umuvuduko muke ntarengwa. Ikimenyetso cy'umuvuduko ntarengwa. Ntiwemerewe kurenza kilometero 30 mu isaha. B na C ni ibisubizo by'ukuri. Igisubizo ni ikihe? Igisubizo ni iherezo ry'umuvuduko muke ntarengwa. Ibinyabiziga bikoreshwa butagisi bitegereza abantu mu nzira nyabagendwa bishobora gushyirwaho itara ryerekana icyo bikoreshwa. Iryo tara rishyirwaho ku buryo bukurikira: ni itara ry'icyatsi rishyirwa imbere ryerekana ko ikinyabiziga kidakodeshejwe. B. Ni itara ry'icyatsi rishyirwa ibumoso ryerekana ko ibinyabiziga kitakodeshejwe. C. Ni itara ry'umuhondo rishyirwaho ryerekana ko ikinyabiziga kitakodeshejwe. A na C ni ibisubizo by'ukuri. Igisubizo cyawe ni ikihe? Igisubizo ni itara ry'icyatsi rishyirwa imbere. Itara ry'icyatsi rishyirwa imbere ryerekana ko ikinyabiziga kitakodeshejwe ni A. Twakomeje. Kurikiza ibimenyetso byo mu muhanda. Ukurikije ibyo ubona hasi ni iyihe nama waha umuyobozi w'ikinyabiziga cy'umutuku? Kurikiza ibimenyetso byo mu muhanda, gendera ku muvuduko ukwiye, buri gihe ujya usiga umwanya uhagije hagati yawe n'ikindi kinyabiziga. Nta nama ijyanye n'uyu muyobozi yatanzwe. Igisubizo cy'ukuri ni ikihe? Kurikiza ibimenyetso byo mu muhanda. Oya. Buri gihe jya usiga umwanya uhagije hagati yawe n'ikindi kinyabiziga. Nicyo gisubizo cy'ukuri. Ukurikije ibyo ubona hasi ni iyihe nama waha umuyobozi w'ikinyabiziga cy'umutuku? Ntabwo byemewe kuva mu muhanda munini ugana mu muto. Usabwa kuva mu muhanda munini, usabwa kuva mu muhanda ujya mu wundi utanyuze ahabibuza. Ubahiriza ibimenyetso byo mu muhanda. B na C ni ibisubizo by'ukuri. Gusubiramo ikibazo ukurikije ibyo ubona hasi, niyo nama waha umuyobozi w'ikinyabiziga cy'umutuku? Tekereza igisubizo cyawe. Igisubizo: ntabwo byemewe kuva mu muhanda munini ugana mu muto. Usabwa kuva mu muhanda ujya mu wundi utanyuze ahabibuza. Ubahiriza ibimenyetso byo mu muhanda. Igisubizo ni bibiri. B na C ni ibisubizo by'ukuri. Usabwa kuva mu muhanda ujya mu wundi utanyuze ahabibuza kandi ukubahiriza ibimenyetso byo mu muhanda. Twakomeje. Inyuguti RL ziri hejuru y'imibare ine kuva kuri 001 kugeza ku 9999, ariko inyuguti RL zishobora gukurikirwa n'iriya mibare ine iyo umwanya wateganyirijwe icyapa inyuma uhagije, bityo icyapa cy'inyuma kikagira ingero zimwe n'icy'imbere. Ni ku byapa by'ibinyabiziga bikurikira: ibinyabiziga byavanywe mu mahanga n'abacuruzi babyo, rumoroki na makuzungu, ibinyabiziga bikoreshwa na konsila. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Turasubiramo ikibazo. Inyuguti RL ziri hejuru y'imibare ine kuva kuri 0001 kugeza ku 9999, ariko inyuguti RL zishobora gukurikirwa n'iriya mibare ine iyo umwanya wateganyirijwe icyapa inyuma uhagije, bityo icyapa cy'inyuma kikagira ingero zimwe n'icy'imbere. Ni ku byapa by'ibinyabiziga bikurikira. Tekereza igisubizo cyawe muri ibi. Igisubizo hano ni rumoroki na makuzungu. Twakomeje. Ukurikije ibyo ubona hasi, ni iyihe nama waha umuyobozi w'ikinyabiziga cy'ubururu? Gukatira iburyo ntibyemewe ahantu nka hariya. Buri gihe ni ngombwa gukatira ahabigenewe. Jya uha umwanya abanyamaguru igihe ari ngombwa. B na C ni ibisubizo by'ukuri. Nkomeza kubibutsa ko mukande subscribe mujye mukurikirana amasomo yose dutanga azagufasha kubona provisoire. Ikindi mbibutsa kumenya gusoma vuba kandi ugasobanukirwa, kuko ikizamini kiba gifite iminota 30 yonyine. Impamvu rero uba ugomba gusoma vuba kandi ugasobanukirwa, ugasubiza ikibazo kiri cyo. Ubwo rero mutekereze hano igisubizo cya nyacyo. Ukurikije ibyo ubona hasi, ni iyihe nama waha umuyobozi w'ikinyabiziga cy'ubururu? Gukatira iburyo ntibyemewe ahantu nk'hariya. Buri gihe ni ngombwa gukatira ahabigenewe. Jya uha umwanya abanyamaguru igihe ari ngombwa. B na C ni ibisubizo by'ukuri. Iki cyo tunagisubiyemo. Buri gihe ni ngombwa gukatira ahabigenewe kandi jya uha umwanya abanyamaguru igihe ari ngombwa. Igisubizo ni B na C. Icyapa cyitwa ntihanyurwa mu byerekezo byombi gifite ubuso bw'amabara akurikira: umweru, umukara, umutuku. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Icyapa cyitwa ntihanyurwa mu byerekezo byombi gifite ubuso bw'amabara akurikira: gifite ubuso bw'ibara ry'umweru, umuzenguruko w'umutuku. Ndakeka mukizi cyangwa nkibereke. Dore icyo cyapa ni iki ngiki cyane hanyurwa mu byerekezo byombi, ubuso bw'umweru, umuzenguruko w'umutuku. Twakomeje ku kibazo gikurikiyeho. Uretse ku byerekeye imihanda irombereje y'ibisate byinshi n'imihanda y'imodoka, igice cy'umuhanda kiri hakurya y'umurongo mugari wera udacagaguye Ucibwa ku muhanda ngo ugaragaze inkombe mpimbano kigenewe ibi bikurikira: guhagararwamo umwanya muto gusa, guhagararwamo umwanya muto, guhagararwamo umwanya munini gusa, guhagararwamo umwanya muto n'umwanya munini. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Tekereza iki igisubizo cyawe. Ndasubiramo ikibazo. Uretse ku byerekeye imihanda irombereje y'ibisate byinshi n'imihanda y'imodoka, igice cy'umuhanda kiri hakurya y'umurongo mugari wera udacagaguye ucibwa ku muhanda ngo ugaragaze inkombe mpimbano, kigenewe ibi bikurikira: guhagarara umwanya muto gusa, guhagarara umwanya munini gusa, guhagarara umwanya muto n'umwanya munini. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano mu by'ukuri igisubizo cy'ukuri ni C, guhagarara umwanya muto n'umunini. Twakomeje ku byerekeye kwerekana ibinyabiziga no kumurika kwabyo ndetse no kwerekana ihindura ry'ibyerekezo byabyo, birabujijwe gukora andi matara cyangwa utugarurarumuri uretse ibitegetswe, ariko ibyo ntibireba amatara akurikira: amatara ndanga, amatara ari imbere mu modoka, amatara ndanga, amatara ndangamurumbarare. Ibisubizo byose ni byo. Turasubiramo ku byerekeye kwerekana ibinyabiziga no kumurika kwabyo ndetse no kwerekana ihindura ry'ibyerekezo byabyo, birabujijwe gukora andi matara cyangwa utugarurarumuri uretse ibitegetswe, ariko ibyo ntibireba amatara akurikira: amatara ndanga, amatara ari imbere mu modoka, amatara ndangamurumbarare. Ibisubizo byose ni byo. Igisubizo cyawe icyo ntegereje, igisubizo ni B. Wagikoze se? Niba wagikoze félicitations. Amatara ari imbere mu modoka ushobora kuyacana uko wishakiye, ntago atanga ibimenyetso ku zindi modoka cyangwa ku bundi buryo. Twakomeje. Icyapa kivuga inzira y'amatungo itegetswe kirangwa: ishusho y'uruziga, ubuso bwera, ishusho y'uruziga, ubuso bwera, kiranga ishusho y'inka, ikirango, ishusho y'inka, ibara ry'umukara, ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikiranga ishusho y'inka mu ibara ryera, ishusho ya mpande eshatu, ubuso bwera, umuzenguruko utukura, ikiranga ishusho y'inka mu ibara ryera, ishusho mpande eshatu, ndinganire y'umutuku, ubuso bw'ubururu, inka mu ibara inka mu ishusho ry'ibara ryera, ishusho y'uruziga, ubuso bwera, ikiranga ishusho y'inka mu ibara ry'umukara, ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikiranga ishusho y'inka mu ibara ryera. Icyapa kivuga inzira y'amatungo itegetswe kirangwa n'iki? Urahitamo muri ibi bine. Kino cyapa kigira ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikiranga ishusho y'inka mu ibara ryera. Ku batakizi nakibereka, icyo cyapa ni iki ngiki. Nkomeza kubibutsa gukanda subscribe, kandi ikindi kandi ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikirango cy'ishusho y'ibara ryera, buri gihe ibyo byapa biba bitegeka, ugomba kubimenya nabyo. Twakomeje ku gikurikiyeho. Iyandikwa ry'ibinyabiziga by'abantu bikorera ku giti cyabo cyangwa ibya za ambasade cyangwa imiryango ifite ubusonerwe ku bwa za ambasade nk'ubwa za ambasade no ku bakozi b'izo ambasade n'iyo miryango risabwa ibiro by'imisoro. Ese iyo ari gishya iryo saba riherekezwa n'ikihe cyemezo? Icyemezo gitangwa na polisi y'igihugu se? Icyemezo cy'uwagikoze cyangwa cy'uwagicuruje se? Cyangwa A na B ni ibisubizo by'ukuri cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano tekereza wumve igisubizo icyo ari cyo, ndagusubiriramo ikibazo twihuta. Iyandikwa ry'ibinyabiziga by'abantu bikorera ku giti cyabo cyangwa ibya za ambasade cyangwa imiryango ifite ubusonerwe nk'ubwa za ambasade no ku bakozi b'izo ambasade n'iyo miryango risabwa ibiro by'imisoro. Ese iyo ari gishya iryo saba riherekezwa n'ikihe cyemezo? Ni icyemezo cy'uwagikoze cyangwa cy'uwagicuruje. Twakomeje ku gikurikiyeho. Iki cyapa gisobanuye iki? Itangiriro ry'umuhanda urombereje. Kunyura ku gisate bibangikanye ntibyemewe. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Iherezo ry'umuhanda urombereje. Nawe uratekereza igisubizo. Iherezo ry'umuhanda urombereje nicyo gisubizo cy'ukuri. Twakomeje. Uretse ku byerekeye imihanda irombereje y'ibisate byinshi n'imihanda y'imodoka, igice cy'umuhanda kiri hakurya y'umurongo mugari wera udacagaguye ucibwa ku muhanda ngo ugaragaze inkombe mpimbano, kigenewe ibi bikurikira: guhagararwamo umwanya muto gusa, guhagararwamo umwanya munini gusa, guhagararwamo umwanya muto cyangwa munini, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Icyo twanagikoze ntitugitindaho. Uretse ku byerekeye imihanda irombereje y'ibisate byinshi by'imihanda y'imodoka, igice cy'umuhanda kiri hakurya y'umurongo mugari wera udacagaguye ucibwa ku muhanda ngo ugaragaze inkombe mpimbano kigenewe ibi bikurikira: guhagararwamo umwanya muto cyangwa munini. Icyo gisubizo cy'ukuri. Uretse ku byerekeye imihanda irombereje y'ibisate byinshi n'imihanda y'imodoka, igice cy'umuhanda kiri hakurya y'umurongo mugari wera udacagaguye ucibwa ku muhanda ngo ugaragaze inkombe mpimbano kigenewe ibi bikurikira: guhagararwamo umwanya muto n'umwanya munini. Twakomeje. Iyandikwa ry'ibinyabiziga by'abantu bikorera ku giti cyabo cyangwa ibya za ambasade cyangwa imiryango ifite ubusonerwe nk'ubwa za ambasade no ku bakozi b'izo ambasade n'iyo miryango risabwa ibiro by'imisoro. Ese iyo ari gishya iryo saba riherekezwa n'ikihe cyemezo? Icyemezo gitangwa na polisi y'igihugu se? Icyemezo cy'uwagikoze se? Cyangwa uwagicuruje? A na B ni ibisubizo by'ukuri se? Cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Uratekereza umbwire igisubizo cy'ukuri nawe. Iyandikwa ry'ibinyabiziga by'abantu bikorera ku giti cyabo cyangwa ibya za ambasade cyangwa imiryango ifite ubusonerwe nk'ubwa za ambasade no ku bakozi b'izo ambasade n'iyo miryango risabwa ibiro by'imisoro. Ese iyo ari gishya iryo sabwa riherekezwa n'ikihe cyemezo? Ubusonerwe, mbibutsa ko ubusonerwe bisobanuye guharira umuntu kudatanga nyine niba ari imisoro, iyo usonewe imisoro ntabwo utanga imisoro. Ikintu nyine wari. Wari kwishyura, iyo usonewe ntabwo ucyishyura, nibyo bita ubusonerwe. Igisubizo hano ni icyemezo cy'uwagikoze cyangwa. Murakoze gukurikirana amategeko y'umuhanda kuri channel yacu, mukande subscribe dukomeze kubana.